Professor Bagina demonstrated remarkable courage and compassion in the face of genocidal terror. During the Rwandan genocide in 1994, he risked his own life to shelter more than 1,000 fellow Rwandans targeted for murder. His noble and selfless acts have been honored around the world. His life reminds us of our moral duty to confront evil in all its forms. The United States honors Paul Rusesabagina for his spirit and bravery in defending and caring for his fellow man. Tariki 19 z'ukwezi kwa 12 umwaka ni 2021 tukaba twinjiye muri studio za Radio Bumwe turi kumwe n'umutumirwa musanzwe muzi akaba ari umukobwa wa Paul Rusesabagina akaba yitwa Carine Kanimba. Carine Kanimba, niba mwutumva mwasuhuza abakunzi ba Radio Bumwe mugasuhuza abanyarwanda bose mugasuhuza n'inshuti z'abanyarwanda aho ziri hose ndabasuhuje mwese kandi ndagenda bashimiye kuba mwanyakiriye kuri no show. Urakoze cyane Carine Kanimba, kandi twongeye tugushimire cyane rwose aba ari iby'agaciro iyo tugufite kuri Radio Bumwe. Radio Bumwe ifite amateka maremare cyane nkuko tubizi. Iyo tuvuze Radio Bumwe tuba tuvuze papa wanyu, tuba tuvuze Paul Rusesabagina. Urumva ko mu by'ukuri ari amashami yamushibutseho, kandi iyi radio nayo tukaba tuvuga tuti ni radio ivugira rubanda, iradiyo yashyiriweho kugira ngo ibe itange ubuvugizi kuri ba bandi bose baba babukeneye. Carine Kanimba, uyu munsi nagira ngo tuze kuganira
ku ngingo turaza kubita n'ingingo imwe kubera ko n'ingingo inikombi nini cyane ibyibushye cyane wenda netuza kubona umwanya tuze gusohokamo hanze mu gakeya wenda ngira icyo nkubaza ku bitekerezo cyangwa kubibona aka kanya igihugu cy'u Rwanda aho uko gihagaze ariko mu by'ukuri nkaba nayo nifuje ko tuza kuganira ku ino ngingo y'ibikorwa mumaze iminsi maze hafi ukwezi mbona rwose mufite akazi kenshi cyane nababonye mu Butaliyani aho bigaragara ko rwose mwari mufiteyo akazi gakomeye nongera kubona umuryango muri mu Bwongereza naho bigaragara ko rwose muba muri mu kazi katoroshye mu minsi mike ishize twongera kubabona kuri Maison Blanche aho twavuga ko ari ku butegetsi bukuru bwa Amerika naho tukaba dukeka ko byagiye byose hari agapfutse hari rwose amakuru mushobora kudusangiza cyane cyane ko abanyarwanda baba bakeneye kugira ngo bamenye aho ikibazo cya Paul Rusesabagina gihagaze aho kigeze cyane cyane ko tubizi ko buriya ikibazo cya Paul Rusesabagina ni ikibazo cyaje guhagarara mu bibazo byose by'abanyarwanda kuko ushaka kureba ishusho ngari ishusho yuko abanyarwanda barimo gucurwa bufuni na buhoro cyangwa uburyo abanyarwanda barimo kugirirwa akarengane ahita yirefera cyangwa akareba ku kibazo cya Paul Rusesabagina ariwe papa wanyu bakagize gutya bakamushimutira i Dubai hire bakirengagiza amategeko mpuzamahanga arwanya gushimuta kuko iriya nayo ni acte terroriste bakoze cyane cyane ko n'ubyo tugiye kuganira nkeka ko ariho birimo kwerekeza cyane none Karine Kanimba nifuza ko twatangirira ku rugendo mwagiriye mu Bwongereza niki cyari kibajyanye ese icyo mwashoboye kugeraho ni ikihe Karine murakoze cyane François donc twagiye mu Bwongereza kuvugisha aba membres bo muri House of Lords bari badutumiye kugira ngo tujye kwadresa parlement yabo kugira ngo twexplique situation ya papa tubexplique ukuntu yageze mu Rwanda n'ukuntu urubanza rwe rwagenze n'ukuntu situation conditions za detention de mes humanity noneho kuko tutayinagari twebwe twenyine tubivuga hari abanyarwanda benshi babivuga n'ayandi maorganization international nga the Clooney Foundation, American Bar Association, the European Parliament, ni organization zinshi cyane ku isi zagiye zivuga nabo zitanga perspective zayo na Lentos Foundation ku buryo abo bose rero baje kumwe nacu kugira ngo bajye kuexplica muri membre the House of Lords kugira ngo babe explique situation mu Rwanda noneho tuganire izo idées zo gushyira sanction Magnitsky kuri aba membre bo muri gouvernement rwandais bari responsable yo kushimuta papa no kumutorture izo sanction rero wazitangiye n'umuntu witwa Bill Browder Bill Browder n'umuntu ukora muri finance ariko yatangiye iyo loi kuko kugira ngo afashe les gouvernements n'ama parlement kushira sanction ziri précis ku muntu ukora ibyaha comme violation za droit humain rero we nawe yaje kuvugisha parlement kumwe nacu kugira ngo izo sanction zijye kuri ministre de la justice Busingye na colonel Jeannot Ruhunga wa le secrétaire général Warib kuko ni ama sanction zivuga ko ni sanction financière na sanction visa zituma bashobora gukora freezing ya mafaranga yabo bose bafite hanze y'u Rwanda cyangwa no kubabuza kwinjira muri Europe cyangwa muri Angleterre donc ni ama sanction atuma pression additionnelle izamuka kandi no kwerekana ko kwica amategeko no kwica les droits humains burya ku isi hose bitakwiye Niba numva neza Karine urambwiye uti ubwo mwari murimo musobanurira bamwe mu bagize parlement y'Ubwongereza
uriya mugabo wazanye cyangwa watekereje cyangwa wahimbye bya bihano bya Magnitsky nawe yarahari mu batangaga ubuhamya igihe namwe mwari muri hari yarahari kumwe natwe kandi nawe n'umuntu wa mbere ku isi utashobora kutemera violation za droit humain zimeze nk'iziba mu Rwanda ibyamubayeho muri Russie kumwe n'abagenzi be byatumye bimuha force na motivation yo kugira ngo bitaba handi hose ku isi ku buryo amaze kumva situation y'ukuntu la dictature yo mu Rwanda imeze n'ukuntu ibintu bigenda nibyo twabwiye n'iby'abandi bose bumva abandi bose benshi babivuga byatumye rero nawe avuga ngo ndashaka gufasha Paul Rusesabagina no kumufasha no gushyira pression ku gouvernement y'u Rwanda kugira ngo bareke izo méthode rero yaje nawe ari muri campagne no campagne ni globale ni internationale yo ya libération ya papa ku buryo nawe yemeye kuza kwinjira muri campagne yacu murakoze Karine tukiri aha mu Bwongereza twarimo tuvuga ko mwagiyeyo tuza kubona Narantos nayo ikaba yararangije gusaba Ubwongereza mu buryo bwanditse bavuga ko bagomba gufatirwa bari abagabo bagomba gufatirwa ibihano none ukaba umbwiye ko n'uriya mugabo nyiri Magnitsky Act nawe arimo kubafasha mu iyo campaign kugira ngo ikibazo cya Paul Rusesabagina kirusheho kumvikana nkaba ntekereza ko Ubwongereza byari byo byose burimo gufata iya mbere mu kugira icyo bavuga twabonye abadepite babivugaho basaba ko rwose umuntu bita Paul Businge Johnson Businge atakwemererwa kujya kuba ambasaderi mu Bwongereza nkabankeka ko Karine niba ntabanga ririmo idosiye ya Paul Rusesabagina mu Bwongereza irashyushye cyane kandi ubona ko gatsiko kari kongereje yo Businge kugira ngo batestinge amazi ibyo twita gutestinga wora nkeka ko bashaka kugira ngo barebe icyo Ubwongereza butekereza cyane cyane ko burya icyo Ubwongereza butekereza ari nacyo abanyamerika batekereza byaba ari uko nanga mubibona Je ne sais pas comment le Parlement, le Westminster Hall, a député Chris Bryant, Ian Duncan Smith, va vous déclarer des déclarations et commettre va vous gâcher vous signer à ta gombier qu'ouvre High Commissioner, va proposer les sanctions officiellement au Parlement. Kandi rero byerekana aho abahagaze aho kandi byunise à travers soutien yariri bipartisan multipartisan ku buryo n'abandi bose ntabwo ari parti imwe gusa ibitekereza n'abandi benshi barabitekereza rero twizera yuko izo bazakomeza nabo bashire pression kuko ntabwo bishimiye iyo nomination kandi byerekana noneho papa a verdict iki bakitanga verdict on the 20th of September abongereza the foreign office yahise itanga declaration nayo ivuga ko itemere iri a verdict donc ingi ni continuation ya position y'abongereza ahubwo icyo turimo turabona nuko barimo baragenda bongera pression bongera amajwi kuko ibyo basabye muri coulisses, muri discrétion, valimo barabona ukuntu leta y'u Rwanda ibigenza rero ngo batangiye kongera amajwi bakabigenda babivuga loudly murakoze Karine nagira ngo noneho tuve mu Bwongereza mu byumweru bishize n'ubundi nanone cyokora biragaragara ko rwose mufite akazi kenshi no kujya mutwihanganira tubatwaye iminota wenda yo amasaha yo kuruhuka kubera ko bigaragara ko muba muticaye twarababonye no mu Bwongereza muri paroma y'abataliyane pardon aho mwari naho mwashoboye kubona umwanya wo gusobanura ikibazo cya papa wanyu Paul Rusesabagina nkaba naho nifuje kugira ngo
ngire icyo nabibabazaho kubera ko bigaragara ko mu Butaliyani naho mwabonye babakiriye kandi bigaragara ko hari ubutumwa mwari mubashyiriye nabo hari icyo bashobora kuba barabasezeranyije. Iki ibingibi ndashaka gutangira kuvuga yuko ari ino campagne nkuko ni campagne iri global kugira ngo ibingibi bikunde kugira ngo papa bamurekure nuko abantu bose ku isi pa n'abanyarwanda gusa abantu bose bagomba kuzana force zabo hamwe bakagira one voice one unified voice. Niyo mpamvu rero tukeneye soutien y'ibihugu byinshi hari Union Européenne yaravuze bwa mbere the Belgian Parliament, the UK Parliament, les Espagnols, abanyamerika turashaka ko abantu bose ku isi bahaguruka bakavuga ngo ino injustice, ino violation de droits humains, ino dictature na gishobora gukomeza gutortura abantu kuba babigirira nabi twebwe duceceze. Rero preuve n'izinshi cyane evidence n'izinshi na kandi nago nibo bakosa nta kintu turabyerekana gusa rero twagiye kwadre le parlement italien yari twakiriye kugira ngo tubabwire situation ya papa nabo kugira ngo tubabwire ukuntu bamugenze n'ukuntu tukoresha na dossier ya papa kugira ngo twereke exemple y'ukuntu ibindi bintu bigenda mu Rwanda n'ukuntu abandi babatraita. Noneho iyo umuntu ari présenté avec des preuves zinshi cyane zimeze kuriya ntago baba bakishaka guceceka baba bafashe nabo engagement yo gukomeza kudufasha twese muri runo rugamba no kugira ngo ibintu bishobore guhinduka no kwereka u Rwanda ko batashyigikiye ziriya méthode. Rero parlement italien yari twakiriye kugira ngo tubabwire ibintu byose nabo bafate decision zabo y'ukuntu bazabyitwaramo ariko batwakiriye neza cyane nyuma yabyo the Consiglio Nazionale Forense na ibaro national yaba italien ifashe abavoka bose bo muri italiane nabo bemeye kudufasha muri runo rugamba kandi bafite amajwi akomeye cyane ari très fort no mu mutima turabyumva twarabibonye ko ino probleme n'ino sujet yo mu Rwanda iba yarabakozeho cyane kandi bafashe rero nabo decision yo kuza muri runo rugamba ari kariye mpamvu twari twagiye rero muri Italie. Urakoze Karine, ariko tukiri mu Butaliyani nabonye ndumva ari umusibejo nabonye aho umudepute ndakeka ari umudepute André Cozzolino aho arimo afata ijambo muri Parlement Europeen yavuze amagambo akomeye cyane yaravuze ngo barimo basaba high representative na vice president wa communauté européenne barimo basaba bati mugomba gufatira ibihano igihugu cy'u Rwanda mugomba kukoherereza message iri very clear kuri president Kagame aho hantu yari hatsindagiye ati mugomba communauté européenne union européenne igomba kohereza message iri very clear kuri Perezida w'u Rwanda Paul Kagame mukanakora na liste y'abantu ndetse n'imiryango yaba yifashishwa mu gukonyora cyangwa mu kwica mu kurenganya uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Iki ni ikintu gikomeye cyane uyu mudepite yarimo azamura cyane cyane ko avuga ati Uburayi bugomba gufatira ibihano Kigali kandi bukanatanga na message hano yarabivuze neza cyane kuko we yanabishimangiye cyane avuga ngo European Union igomba kohereza a clear and powerful signal kuri Kagame bagomba kohereza message ikomeye kandi iremereye kuri Kagame kandi bagakura na liste y'abo bantu bose cyangwa imiryango cyangwa ibigo byifashishwa mu gukandamiza rubanda cyangwa mu kurenganya rubanda nabo nabyo bigafatirwa ibihano. Iki kintu Karine mwakibonye gute ko uyu mutaliyani rwose atari iminwa yabivuganye kandi amarangamutima bigaragara ko ibintu bimo bigenda bihinduka dukurikije amajambo yakoresheje urabona ko we yavuze ati
ubumwe bw'Uburayi bugomba gufatira ibihano bikomeye Kagame n'abari bose bamufasha guhonyora uburenganzira bwa muntu. Naho tugeze ubu ngubu ni uko abantu barimo barasaba yuko mesure zo kwerekana guverinoma y'u Rwanda ko batemeye ibyo bakora zigomba kugumenta mesure bafata zigomba kongera nivo kandi nibyo yari arimo aravuga mu magambo akomeye kandi très clair. Nakuriya mu Bwongereza batangiye kuvuga sanction kandi tuzi ko u Rwanda ruri muri Commonwealth kugira relation mbi kumwe n'abantu wita partenaire ntabwo ari byiza muri programme muri diplomatie bose baba bashaka gukora ku buryo maintenant iyo twumvise abadepite nk'abo muri Italy bavuga ibyo ngibyo cyangwa mu Bwongereza nuko pression irimo irazamuka kuri régime kandi twizere yuko iyo influence izagira impact nini. Karine Kanimba, njye mba nabuze n'icyo mvuga kuko ndavuga ngo ni iby'agaciro kubona Paul Sesaba General tubyariye yaratuhasigiye umwana nkawe mu by'ukuri kibaye habagaho abantu nk'intwari nkawe bageze ku icumi nkeka ko buriya butegetsi bw'agatsiko bwa Kigali mwabujegeza kuko mba nkunda ukuntu ufite energie kandi uri mu bintu ubyumva kandi ubi feelinga nkaba noneho mvuga ngo reka tuve ku mugabane w'i Burayi noneho tumanukire muri Amerika nawoze nkubwira ko nifuje ngira amatsiko menshi cyane tukaba twarabutswe kuri Maison Blanche n'ahandi hatandukanye mu buyobozi hariya muri Amerika ho niki cyabagenzaga ese icyo mwashoboye mu butumwa mwashoboye kuhatanga byagenze gute mwarakiriwe ho byaba bihagaze gute Karine. Donc musique le US Congress yanditse amabarwa abiri akomeye cyane ya mbere bayandikiye Kagame muri December ya y'umwaka ushize bamubwira ngo agomba kurekura papa bamubwira yuko reputation ya gouvernement y'u Rwanda n'u Rwanda izagira problème niba atamurekura kandi uno mwaka twarabibonye ko buri munsi ibintu bakora ibintu barabyandika abanyamakuru barabikurikira ku buryo bibateza isoni ntabwo ari ibyo bakora atari byo rero nibyo twabonye muri uno mwaka n'ejo bundi rero abadepute abacongressmen bongeye bandikira Secretary Blinken bamubwira yuko agomba gukoresha moyen zose zishoboreye kugira ngo bagarure papa muri Amerika. Donc ubungu muri ino minsi nk'uko nabivuze bino ni global ni international bikeneye ko ibihugu byose abantu bose bafatana hamwe bagashyiraho pression yabo additionnelle kugira ngo bitangire kubahenda cyane kuko bashimutse papa bahenda tellement que bagomba kuzamurekura. Rero nizo conversation twakomeje nk'uko tuzikora ahantu hose ku isi akariyo mpamvu twaje Washington DC kuvugana n'aba congressmen kuri ino dosiye ya papa. Niba atari ibanga mwaba mwarabagejejeho ubuhe butumwa nabarabasezeranyije ko se noneho ikizakurikiraho nikiye cyane cyane ko twabonye ko mu Bwongereza aho babaye mu Bwongereza rwose biri very clear biragaragara ko umuntu bagezeho ariyo gusabira ibihano bamwe mu bagize uruhare mu gushimuta papa wanyu ariko nkaba ntekereza ko ibyari byo byose n'abanyamerika nubwo babinyujije mu buryo bwa diplomasi twabizi ko babaticaye ibyo byose bafite ambasade hari i Kigali bafite ambasaderi i Kigali kandi uburyo mwambasaderi bari bafite wa mbere we yarasobanukiwe n'ikibazo cy'u Rwanda cyane cyane kuri mwambasaderi avuga n'ikinyarwanda uriya wari uhari ubamujyanye muri Mozambique ubona bafite ubushake bwo gukurikirana iki kibazo cyane cyane ko wenda ibyabo abanyamerika turabizi ntabwo bavuga bakunze gukora mu buryo bwa diplomasi kandi hari ibyo tutamenya ariko biba bikorwa ariko iyo dushatse kumenya ibyakozwe rimwe n'imwe tureba imyitwarire ya Kagame uburyo yitwara imbere y'ibibazo ku kibazo cya Paul Sesaba General
bita bitwereka ko haba hari ibikwasi baba bamujombye mu buryo bwa diplomasi cyane cyane ko tubona ko no za nyombya zabo z'abambasaderi dore ko burya Kigali ntacyo mu bushobozi bukiye ifite ibihugu by'isi yose arimarishije za ambasade kugira ngo bashobore kugenda bakora bwa lobbying bagenda bakora kugira ngo igihe baba bakoze amakosa nkariya bashobore kubipfundikiranya muri bwa bucakura no kubeshya kwabo ariko nkuko bajya babivuga Kofi ni wavuze ati mu ndirimbo ne warimbye ati ikinyoma gifata essence kikagera vuba kirukanka icyo kintu FPL yakigezeho ariko ukuri gufata escalier kukagenda buhoro ariko iyo ukuri gutungutse ikinyoma kikubitaza kigahera ibi niko byagenze nyuma y'imyaka 27 karagatsiko ka FPL kabeshya gakora ibibi kakabihisha kakabeshya ariko mu byukuri kakoze ibibi ariko ubona ko byageze kuri Paul Rusesabagina ariko kwa kuri kuko iyo tuvuze Paul Rusesabagina tuba tuvuze ukuri ukuri kwatungutse Kigali ikinyoma ntabwo kigifite ijambo uko bizagenda kose kandi bajya bavuga ngo ukuri guca muziko ntabwo gushya bakandiyeho bazana abantu bose memu no muboya fashije kugira ngo barokoke turabizi neza twese turi abanyarwanda kirya gihugu twaye tukirimo hari abantu bamuhimbazaga ariko aguye mu bibazo baba bambene babazanye ngo baze kumuvuga nabi ariko ntabwo bikunda kwera yuko ukuri kwa maru ukuri ntabwo kujya guhinduka ukuri kugumya ari umweru ntabwo kuba umukara cyangwa umutuku Karine mwaba mutekereza iki ku Banyamerika cyane cyane ko bari inshuti za Kagame uko tubyita ako tukatubona ko bamuteye n'umugongo na mbere y'igihe kuko ari amakosa yose babayabona buriya hari amakosa menshi yagiye aba ba Clinton wenda bakagenda bayahishira ariko aka kanya tukatubona ko batanga message igaragara ku Rwanda ku buryo tubibona ko Kigali yo yatangiye gusa n'ijya ku Barusiya kurusha abanyamerika kubira ko abanyamerika bigaragara ko kandi dusanzwe tunabizi ubundi abanyamerika bagufasha imyaka itarenze 30 twarabibonye ntago abanyamerika bajya bafasha ubutegetsi imyaka irenze 30 imaze kurenza 25 batangiye gucutsa twarabibonye ba Saddam igihe babafashije n'igihe bavaneho ukabona ko na Kagame na baruko byagenze cyane cyane n'amakosa menshi cyane kuko buriya iyo Paul Rusesabagina ataza guhaguruka hari byinshi abanyarwanda isi itari kuzapfa imenye kubera yuko bari bafite lobbying yo mu rwego rwo hejuru kugeza ubwo usangana hejuru y'abambasaderi bagenda bagashaka n'abazungu mu mastate amwe n'amwe babafasha mu gukavaringa ayo makosa cyangwa ibyo bibazo baba bakoreye abanyarwanda none Karine mu gusoza ntabwo nasoza nta kugize icyo nkubaza ku banyarwanda bari mu ntambara y'impinduramatwara cyane cyane ko ari intambara utarimo kurwana wenyine nshaka kuvuga ngo mwanashimira nabo banyarwanda bandi cyane cyane ariko nabo babishimira kugira kuba muri sosiyete nyarwanda twaragizemo umwana w'umukobwa sinzi niba ugikunda gukurikirana amateka ya kera mu Rwanda twigeze kugira umukobwa bitaga Ndabaga inkuru ya Ndabaga sinzi niba wa warayumvishijeho no umukobwa yagiye gutabara cyangwa gusigariraho papa wiwe bajya bavuga amateka yisubiramo aka kanya navuga ngo mvuze ngo uri Ndabaga wo mu iki gihe turimo nuko mbona akazi kakorwaga na muzehe aka kanya wagasigayemo kandi ugahagazemo neza nkaba navuga inti abanyarwanda bandi turi kumwe muri kumwe mufatanye ibi byose mwabashimira kandi mukaba mwanagira n'icyo n'ubutumwa mubaha bwo kugumya kubakomeza kugira ngo bagumye guhagarara Kigabo mu intambara turimo kuko tubizi ko uko bizagenda kose ukuri kuzatsinda murakoze cyane François navuga ko tugomba gukomeza tukavuga tukerekana akarengane tukerekana la vérité ukuntu imeze buri munsi ko
yushize buri munsi ko abantu bashize imbere ya public imbere yo conforme abantu bari we wese les voisins bashakuba abantu mubana abantu bari abategetsi baho muba cyangwa ahantu hose hahora hari abantu bakeneye kumenya information kandi généralement abantu bari curious yo kumenya ukuntu ibintu bigenda mu bindi bihugu kuryo opportunités zose k'abantu bagira yo kwaeduka abantu batazi ukuri no kuyifata bakaexplika situation kuko ni kuriya ibintu bishobora kuzahinduka no kutangira kwanforma abantu muri minds zabo muri esprit zabo bamenye ukuri bamenye naho bagomba kujya gushakisha izindi information zitandukanye nk'izivuye muri gouvernement y'u Rwanda. Donc information ni très très important quand il twishimiye yuka abantu benshi benshi cyane babikora buri munsi bahaguruka buri munsi bakakomeza runo rugamba bakana n'abantu benshi bavugira papa buri munsi turabashimiye cyane famiye yose nagari ngijyanye n'ubwo magwaze hano imbere yanyu ariko turi ni famiye nini kandi buri wese my sisters and brothers barakora cyane kuryo turabashimiye ku bintu byose mukora kandi twizeye nuko abandi bose nabo bazakomeza bazaza muri n'urugamba kandi bakomeze banavuge baexplique histoire zabo baexplique akarengane kabo n'ukuntu n'ibintu byabagendeye kuko ni kuri akonyine abantu bashobora kuzatangira changement nuko banza kutangira kuri information. Murakoze twongera tubashimire Karine mvuge ngo ni by'agaciro kuba twabanye nawe nanjye nongera kubwira urubyiruko mvuga ngo Karine yakababereye urugero rw'umunyarwanda twifuza umunyarwanda wifuriza ejo hazaza h'abanyarwanda heza hatazira karengane hatarimo ibintu bya munyangire nkaba navuga ngo banyarwanda banyarwanda kazi ikibazo cy'u Rwanda kiratureba twese ntabwo ari uko twebwe tuba tubirimo ako tuba twifuza ko n'abandi bose batekereza ko ejo hazaza h'u Rwanda ejo hazaza h'abanyarwanda ari twebwe tugomba kuhagena atari umunyagitugu ugomba kutugenera uko tuzabaho uko tuzahinga uko tuzaryama uko tuzavuga mu by'ukuri nkaba navuga ngo banyarwanda banyarwanda kazi nkuko amateka ajya bitwereka Kagame na FPR bazagenda ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho bishaka kuvuga ko ibyo twakora byose twakwirengagiza abigira abantu ibindeba ugasanga iyo bitabariho ntacyo bibabwiye ariko mu by'ukuri abarukoreka igihugu aba navuga ngo ikiruta ikindi nuko wakwibuka ko nyuma ya FPR u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho ikiruta ikindi nuko waharanira ko uzasiga ejo heza ugasiga igihugu ukazaraga igihugu kizima kirimo urukundo kitarimo urwangano kitarimo gushimuta kitarimo kwica kitarimo gufunga kubera ko tubizi ko ibi byose abari impamvu za politike byazakagombye gukemurwa abanyarwanda bicaranye bakaganira ibibazo bibatanya bakabibonera ibisubizo banyarwanda banyarwanda kazi aba nasaba Karine nimba hari ikindi kintu irindi jambo yaribagiwe akaba yaribagezaho yafata nk'umuntu umwe cyangwa ibiri akaba yagira ikintu abwira abanyarwanda kandi nkeka ko Karine abanyarwanda bakwishimiye nongera mbivuge ngo mu mate Hello. Ah, oh, sorry. Sinzi mambo byari bigiye. Nagunubi said the last sentence. That sentence ndimo mvuga nti nkeka ko abanyarwanda bakwishimiye bishima kubona ibikorwa byawe energy ukoresha ubushake ubifitemo n'ubumenyi kandi ubifitemo nkaba navuga nti n'amahirwe ku muryango nyarwanda kuba twaragize umukobwa nkawe kuko mu bihe byahise kera twigeze kugira umukobwa bitaga Ndabaga wagiye kwitabaro kugira ngo asigarireho papa wiwe akaba ari byo tubona ko
mu kazi kenshi papa wanyu yagiraga aka kanya nkeka ko unagakora neza inshuro igihumbi nubwo rimwe na rimwe tuzi ko arimo kubabarizwa hariya ariko tukavuga ngo uko bigenda kose ntagahora gahanze kandi ibihe bihibindi nkaba navuga nti ikiruta ikindi nuko utaheranwa n'ubwoba ahubwo ugomba gutsinda ubwoba aho buri munsi mvuga ngo niba uziko uhagaze mu kuri ntuzagira ubwoba ariko njye nkunda kuvuga nti uzajya inama zose uretse inama igambana ariko inama izo ari zo zose ziri mu kuri uzaguhagarareho kibaye niyo wakuzira kuko tujye buri abanyarwanda bajya bavuga ngo uko ngo nta gahora gahanze ngo kandi ngo bucyana yandi ni ukuvuga ngo aka kanya hari igihe abangaba bafite inkoni y'icyuma bayikubitisha abantu hari igihe ejo cyangwa ejo bundi amateka azahinduka ibyo byo ntago babikwepa ntago bazabihungira kuko turabizi yuko ibihe bihora bisimbura n'iteka ibyo nkunda kubwira abantu nti Kagame na FPR bazagenda ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho ariko se ahubwo izina ryawe bazaryibukira kuki bazasigarana izina ryawe nka Paul Rusesabagina wakirije abantu 1200 kabintwari cyangwa bazakwibukira kuri wa munyagitugu wishe abanyarwanda agafunga abanyarwanda akakidnapinga abanyarwanda akicisha inzara abanyarwanda nkaba navuga ngo munyarwanda abarahawe kugira ngo uhitemo ese uzasiga inkuru ki imusoze none Karine niba hari ikindi kintu mwari mwibagiwe mwabwira abanyarwanda mukaba mwafata umwanya mutoya mugasoza iki kiganiro twateguye murakoze cyane François narangiza mvuga yuko tugenda bashimiye mwese ku bantu bose bafasha badufasha muri no campagne ya liberation ya papa souffrance ye niyo iduha imbaraga niyo iduha motivation kumenya hari uyu munsi naho aryama naho nuko nasinzira nuko ukuntu bintu bimeze muri prison nicyo iyo souffrance ibyo bintu anyuramo buri munsi nicyo kintu gituma dubyuka buri munsi twongera tukomanga ku miryango yose ishoboka kandi aracyakeneye natwe turacyabakeneye mwese turacyakeneye yuko abantu bose bamuzi bavuganye nawe n'isegonda imwe izi wari we nabo bahaguruka bakadufasha kuko buri munsi kaba ari hariya biratubabaza kandi turatinya yuko tuzamuta hariya turongere turabashimiye ariko turabasabye kutahagarara gukomeza kuvuga kumuvugira no kudufasha muri rino rugamba noneho narangiza mbifuriza mwese umwaka mwiza murakoze Karine Kanimba natwe twongeye twifurize umuryango wawe inshuti zawe noheli nziza n'umwaka mushya kandi muzakomeze kugiramo imbaraga zo kugumya kuvugira abo bose batafite kivugira nkaba navuga ngo n'iby'agaciro kubona umuryango nyarwanda twaragizemo umukobwa nkawe w'imbaraga z'agatangaza kandi w'ubushobozi n'ubumenyi by'agatangaza nkavuga ngo igihugu gifite abana mu by'ukuri nuko bamwe wenda bahereranwa n'ubwoba ariko nkaba navuga ngo urubyiruko nkawe rwakagombye kugufatiraho urugero bakava mu bwoba bakavugira rubanda kubera yuko ejo hazaza h'u Rwanda naho urubyiruko banyarwanda nyarwanda kazi ikiganiro twari twabateguye kikaba kirangiriye hano mukaba mwari mwakiriye François Mupemo ufatanyije na ekipe tekinike w'ibyuma ibiganiro bya radiyo umwe na Kadashira na Mutaha kandi twongeye twifuze noheli nziza n'umwaka mushyashya Rusesabagina demonstrated remarkable courage and compassion in the face of genocidal terror. During the Rwandan genocide in 1994, he risked his own life to shelter more than 1,000 fellow Rwandans targeted for murder. His noble and selfless acts have been honored around the world. His life reminds us of our moral duty to confront evil in all its forms. The United States honors Paul Rusesabagina for his spirit and bravery in defending and caring for his fellow man.
even one person can make a difference. Why? Because young people, you still do have the will, and you have the future in your hands. We have stood by for so long. Let us.